Nese ntudashaka uzabyara bukuye he? Ura eh aho z'abantu bose banwa mata baroroye. Sabanye nuzanye uzanyeshinga. Ariko bibaye ngombwa ko hamanuka ubundi bushobozi bw'Imana ibifitemo inyungu nta muntu n'umwe unanira Imana yaba umugore cyangwa umugabo. Kuburyo b'Imana ya kubwira iti mama Sharire subirana na papa Sharire ukabyemera. Kuri Imana yabikora. None se cyane ibintu yagukoze. Ngiye kukubwira. Imana ko yasubiranyije umuhutu n'umututsi. Hago babana muri batayi ya polisi? Urumva abo ngabo? No, aburetse. Imana itandukanye nawe. Kandi Imana itandukanye nanjye. Nta mutima afite ukomeye. Wananira Imana. Nta n'umutima nawe afite ukomeye. Wananira Imana. Nimba Imana yarafashe umuhutu n'umututsi ikabahuriza muri office, ikabahuriza mu gipolisi, ikabahuriza mu gisirikare, ikabahuriza mu mirimo itandukanye, ubu urareba ugasanga ikintu kimvaho cyangwa kiri ku mugabo wanjye cyatuma tutasubirana n'iki? Rega bariya ni inyigisho mbi twari twarahawe, ubundi twese turi abanyarwanda. Oya none yarahamwarayihawe ariko babishyira mu bikorwa. Kuko na ubundi se waburakarira ndukwitayeho nta n'umuntu ubukwitayeho. Oya, wabakwitayeho ni benshi. Kuko nta mumbona. Banyitaho gute se? Nta bumbona. Wabyihoreho. Gute se? Uzinyamo n'ibiganiro bya utumesaje mama Sharirane turagukunda, uri umuntu mwiza. Nyine koko? Ubu se ko nta urankunda ngo namfata ajye kungurira n'inkoko. Ay inkoko. Hanyuma se ushaka kumbwira ngo urwo rukundo rw'amagambo. Inkoko ya make. Niki se? Ntanjye ukennye nayo kugurira iyo. Inkoko? Inkoko. Hanyuma se mvuga iki nimba abantu batangurira n'intoryi? Najya kuvuga ngo bangu mpereye aho ngaho bitewe nuko mbabona. Ari ukuntu wikaruma mu muntu akavuga simba amasharire n'ibigenzi. Ariko mbagira ngo mbereke ko byose nanabizi. Hari abantu bazi uko ndi umwasama burana aba n'umurakari. Oya da. Nanarakara byose nyine nkahita nkunja isura. Ku buryo n'umuntu ubigenza ari wa mucapa n'urushyi. Oya ntabwo nari umucapa. Kandi umuntu abakwiye kwakira abashyitsi. Ego. Ni umuco w'Abayuda. Ariko ubundi iyo uvuze Abayuda. Je mwita numva ari abantu ubundi Abayuda n'Abayuko. Ubundi Abayuda n'Abayuko. N'abantu babiri ubundi barumva bajyana. Ntabwo Abayuda ari abantu babi kuko na Yesu yitwa intare yo mu muryango wa Yuda. Yego. Urumva nyine nk'uko nta muryango buri kintu uza niko nta muryango buri intwari. Ubwo Yesu yari intwari aho mu Bayuda. Ko yari atandukanye n'ababi. Yego. Ayuda kwakira ni umuco w'abakristo. Ubwo rero umuyuda ni wowe kuko watwakiriye. Ndi umuyuda kandi ndi umuyuda nyakuri kandi mwiza. Ubu ntiwamenya icyo Imana inyifuza hoya mu biganiro. Mu biganiro ntitwaganira. Ntabwo njye namenya gusa icyo njyewe nakeka ni uko Imana yaguha agakiza mbere yo kuguha umugore. Kuko yibeshye ikaguha umugore itaraguha agakiza. Nimba waransetse ngo ndi ibantu nawe ntabwo mwamarana kabiri. Wahita ujya mu mubare wanjye. Urugo rwanjye urarusenye rutarana ba. Nibyo urukoze. Oya niguha agakiza uzabasha kwihangana. The Choice Live. Yumvisha. Kose abakobwa banyu bazajya baza kwanika amaguru nanjye nze kuyanika. Ko baza kuyanika bashaka abakiriya njye nkaba nta bakiriya nshaka. Ariko hari n'igihe bari no gutambutsa ishimwe. Reka bavuga ngo ishimwe ry'uko ufite amaguru se? Ni meza. Byongereye. Namwe muri abagome koko. Umva reba hano ni ukuri kandi ariko turimo turapfusha ubusa amagambo watangiye kuri kode. Nahita mbivamo. Ikiganiro mwe murakirangije tutararikodinga niko mwatangiza. Sawa nyine shana uzakwereka. Ibyo sawa mama Sharire naho ubundi se? Naho ubundi se mama Sharire ni muraho neza? Ndaho. Ndakubona rwose ku mundirirwa mbaza. Umuntu abirebye nawe yabona kumeze neza. Yego meze neza ndashima Imana. Twagize amahirwe n'ubuntu rero yo kubasura muratwakira mu rugo. Ubwo tuha ikaze n'abakurikiye The Choice Live muri iki kiganiro. Nanababwira ko
kuba mama Sharine nameze neza atarivye gusa nabashitsa arabakira nahoze mfata hari ya rwose ku bintu mwatwakirije numvise ibintu bimeze neza mama Sharine abashitsi babarabo mugisha kandi umuntu abakwiye kwakira abashitsi yego numuco w'abayuda ariko ubundi yuvuza abayuda je mwita numva ari abantu ubundi abayuda n'abayuko ubundi abayuda n'abayuko n'abantu babiri ubundi mba numva bajyana ntabwo abayuda ari abantu babi kuko na Yesu yitwa intare yo mu muryango wa Yuda yego urumva nyine nk'uko nta muryango uri ikintuza niko nta muryango uri intware ubwo Yesu yari intware aho mu bayuda ko yari atandukanye n'ababi yego ubwo rero arya ni umuco w'abayuda kwakira ni umuco w'abakristo ubwo rero umuyuda ni wowe kuko watwakiri ndo muyuda kandi ndo muyuda nyakuri kandi mwiza ariko tubwo muyuda ya umuntu mwiza cyangwa Imana baramuhinduriye amateka harimo abeza byiza cyane rero twashimye kandi ukubumva nyine nuko nta nuko byumva ariko iyo bisomye ugasesengura usanga abayuda harimo abasasiye Yesu ibitambaro mu nzira ngo atambuke hari n'ababikuyeho ubwo rero turareba ababishashe ababikuyeho ntago turi burebe yego kuri The Choice Live rero njye nitwa Phil Peter umutumirwa wacu cyangwa waduhaye karibu mu rugo iwe ni mama Sharirene muramuzi muri benshi ni umuvugabutumwa ubimazemo igihe ndetse abantu benshi mumaze kumenyera harya ubu umaze nk'igihe kingana iki ukoreye umurimo w'ivugabutumwa mama Sharire ubundi nabatijwe muri 2002 batizwa mu mwuka wera muri 2004 ni naho nahise ntangira ivugabutumwa muri 2004 nubwo ntarinzwe nubwo muri icyo gihe nta wantumiraga ariko naragendaga mu midugudu itandukanye naho rero naritangiriye ubwo ndashaka no kumva itandukaniro kubatizwa muri 2002 ukongera ukabatizwa mu mwuka wera muri 2004 bitandukaniye ubwo aho bitandukaniye hari amagambo Yohana yavuze ari kubwira abantu bari bamusanze aho yarari mu butayu yarababwiye ngo ngenda baterisha amazi ariko uzaza hanyuma yanjye ntago no gufungura udushumi tw'inkweto ze wabikora we ntazabaterisha amazi ahubwo ni umwuka n'umuriro bishatse kuvuga ngo itandukaniro nuko kubatizwa mu wundi mwuka niho uhita uhabwa izindi nyine mbaraga ari nazo zadufashije gukora uyu murimo wari ukomeye no guca mu bintu bikomeye twanyuzemo ubwo rero itandukaniro nuko izo mbaraga z'umwuka wera nizo nyine mbaraga zishoboza abantu ibintu abantu badatekereza cyangwa batiyumvisha yego aho ngaho nabyumvisha itandukaniro ryabyo noneho abantu benshi bagakeka yuko iyo abantu babatijwe bakiri batoya cyangwa bikaza no gusa naho basubira mu mubatizo akenshi biba byaturutse nko ku byemezo bitari ibyabo hari nk'abana bakurira mu mafamiye nyine akijijwe cyangwa ukaba wagenda mu kigo mu ishuri runaka cyane abantu runaka bigatuma ukizwa ariko mu by'ukuri wowe imbere muri wowe utarifatira icyemezo niyo mpamvu ubwo wenda nshobora kuba mpisengera amatsiko yo kumva niba nabihuza nkavuga se ubatizwa muri 2002 wenda wari ufite nk'imyaka ingahe numve niba wari mukuru cyangwa uri muto wifatiye icyemezo njyewe nabatijwe ndi umumama nabatijwe mfite Sharirene ari agahinja none ubagize imyaka ingahe ntabwo ari ngombwa ko nyivuga ariko nabatijwe Sharirene mufite muri porte bebe yego niwe mfura yawe kandi niwe mfura yanjye njyewe rero njya kubatizwa ni icyemezo nifatiye kuko najyaga njya guterana mu nyakabanda mu materaniro asanzwe kumwe n'ukundi abantu baba basanzwe badasenga ariko bakigira he mu materaniro nyakabandi aha hafi na za Nyamirambo ni naho sengera buriya ni naho nabatijwe uri kavukire se iki Kigali oya nago ndi kavukire ariko Kigali nahaje afite imyaka 11 oya yego uzanye n'ababyeyi oya ntago nazanywe n'amateka yego ubwo wari ubasize y'ababyeyi nari mbasize aho mvuka inyanza ni inyanza majyepfo
bajyana ni Butare cyangwa ni Nyanza gusa ni Butare barajyana atatu aravuka gene na atandatu ngo ari atatu yonye ku buryo wakwikubira kabiri ngo kubera ikize kubera ko ngewe ubu kubera ko yari atatu maze gukizwa urumva yari yongereye usumba nagumana atatu ariko ukiri nk'umwana hari ukuntu subiza ubwonko inyuma ukabona ko hari utuntu wakoraga twagaragaza ko wavukanye atatu ba rero ibyo amateka y'ubwana byo ntago nshobora kubitekereza ntago nshobora kubyibuka pe ngo mvuge ko nari oya ibyo ngibyo natangiye maze gukizwa urebye ni nkaho nahumutse cyangwa se ariko no muri iyo myaka muri iyo myaka 11 muri iyo myaka 11 mba i Kigali bira bintu byo kuvukana tatu wenda sinza ahantu mwabikoye kuko njya mbona umwana yivukira kuko hari nuvuka yo ushobora kubona yuko nta na rimwe wenda afite yego umuntu arivukira ariko njye nkurikije imyaka nari mfite ntangira ubuzima ubona ko hari ubwenge Imana yari yarampaye navukanye yego uza ufite imyaka 12 muri Kigali yego ariko rero nitunaganira mbabare ngusaba akantu kamwe niba ntacyo bigutwaye kubera ukuntu Imana yagufashije ukomeza wisekere nabonye ari nabyo bikubere bisa neza urumva hano Imana yagukunze iyo usetse hari igihe ugomba guseka umuntu useka ahantu hose nanone wenda ntuseke cyane ngo ushwanyuke nkanjye ako ntunarakare ariko kuri iyi ntuza yawe nta no kuza umuntu ahaseka cyane kubera ningera kuri mama sheni zanjye kuko aba kuri mama sheni turamenyeranye aba bantu bawe rero ntago ndamenyerana nabo wenda ubutaha niho nzamenya ko nzajya nseka na muziki kagaragara reka twese turi ubwoko bw'Imana ubitware gutyo cyese narakaye ari ukuntu wikaruma mu muntu akavuga ati mba amasharire ni bigenze ngira ngo mbereke ko byose nanabize hari abantu bazi uko ndi umwasama burana aba n'umurakare nanarakara byose nyine nkahita nkunja isura ku buryo n'umuntu bigenze ari wa mucapa n'urushyi oya ntabwo nari umucapa oya ntabwo nari ari ukuntu bimeze neza mbabarira wo kabyara wongera useke rimwe oya oya ntabwo seka ruko babintegetse oya basabye nabonye ibintitse ni ureba kusemana iyo yari ko guseka guseka bibari na byiza kuko na wode se waburakarira ndukwitaye nta n'umuntu ubukwitaye oya wabakwitayeho ni benshi kuko nta bumbona banyitaho gute nta bumbura wabyihoreho gute se uzinyamo n'ibiganiro bya utumesaje mama sharira ne turagukunda uri umuntu umwe cyane ne koko ubuse ko nta urankunda ngo namfata ajye kungurira ni nkoko ayi nkoko hanyuma se ushaka kumbwira ngo urwo rukundo rw'amagambo nkoko ya make niki se ntanjye ukennye nayo kugurira iyo inkoko inkoko hanyuma se mvuga iki nimba abantu batangurira ni ntoryi najya kuvuga ngo bangure impere yaho ngaho bitewe nuko mbaho ntabwo ukajya wifuza ibintu biciriritse uzi n'urwego yego ye none se mvuga iki uvuge ibintu bifatika uvuga uti wenda nk'akamudo nk'akamaya cyakora shaka mvura nkoso ukora hadi ziba urumva ko rera nanjye nzamenya ubwenge nubwo ntavuga iki na peri warayibonye oya ako kantu uvuze ni kora ndikosoye baguye nk'ikintu kifatika rwose nuko njya kwigurira nka mugani nese ndakwiga burira bugacya yanabyibagiwe Oya nibyo byuvuze. Na ubwo ngubwo rwose ibintu by'inkokore kare. Nange ndayigurira nkayishyira hari. Ariko rero akamodoka niba kakugurira nawe ntuzanyibagirwe. Sura bakangurira we. Umwana w'umusore. Akuntu byagenze. Bakakamera ubuntu. Sawa umuntu ako Imana yamukoreye mubanza yabikora. Dore kandi abonye se arabankoresheje ibizami cyo kugira ngo bayimpe. Ko narabona oya imodoka bagukoresheje bankoresheje ibizami birantsinda ubwo rero umuntu wajya kuyigura akayima ubahwe rato mise ngushimira narana kubona ibizami se nka bya bindi tujya twumva ngo abasireyi queen babakoresha
ibizami biratsinda rwose byara. Ko nuva amashuri atatu ntacya gufashije. Nzagumana nza. Atatu. Aya atandatu atatu ya narayihoreye nzagumana atatu nigicijwe n'uyu mwami wanje. Na hundi bi. Zikwa zanyica za hantu tu. Ibintu by'ibizami ni bagukoresha. Ntabwo wabitsinda pe. Ubwo umuntu uheruka gukoresha ikizamini cya nyuma hari ryari? Oya, ibyo bintu tubyihorere rwose, mpora mu bizamini uko ntajya mbitsinda. Shawe. Ndibuka. Abantu nk'abo ngabo tuba dukwiye kubasengera Imana rwose. Urabasengera. Ikagira uko ibagenza. Kuko babanza kugukoresha ikizami wagitsinda bagahita baguha ku ntake. Yego. Ariko buri hari ikintu ngewe njya nibaza mu gakiza uri kumva. Imana ntishobora kukohereza nk'umugisha ariko bikaba ngombwa kubanza guca mu kigeragezo gikomeye kikaba cyanagutsinda kugira ngo umugisha ubashe kuwukoraho. Kukunyuza mu kigeragezo. Kikaba cyanagutsinda. Ariko uko gutsindwa kugatuma ugera ku mugisha Imana yari yakoherereje. Kandi watsinzwe se kugahubwo ngo urasibira nakukongeremo. Hanyuma Imana urabona ari we mutica rero cyangwa umukoca ufata ibikombe akajya gutangaguza ku bantu batabitsindiye ntabwo bishoboka. Ahubwo iguha amahirwe yo gusibira. Yego, ugasibira muri kwa gusibira ugatsinda noneho ikaba yabona kuguha. Ariko ibyo gutsindwa byo ngo hanyuma inaguhe ntabwo bishoboka. Ahubwo habaho gusibira icyo cyo ndakize. Hari ikintu abantu benshi bakunda kumbaza. Nk'ubu umaze igihe urimo urasenga nk'urugendo wenda rwo kujya kuvuga ivugabutumwa rukuvuna vuga uti Mana wenda uzampe n'aka déplacement nk'uko twabivugaga kamodoka nyene neza ejo bundi hakava umuntu hariya umaze kwiba amafaranga cyangwa yateye urugo rw'abandi akanabamerera nabi akayabona akaza y'amafaranga akayakuguriramo imodoka wowe hari icyaha wabukoze akayakuguriramo imodoka se akubwiye ngo aya mafaranga mvuye kuyiba natabikubwiye yatabikubwiye se uko biri kose umuntu aramutse akaza kuguha imodoka cyangwa akaguha amafaranga utaza aho yayakuye wowe nta rubanza uba ufite kuko uba utaza aho yagize gute ayo yayakuye ariko umuntu akubwiye ngo aya mafaranga nayo nibye tuyasangire nuko aya mafaranga uyariye ntago ari byo n'iyi modoka nayivanye mu byo nibye nabyo nta mugisha waba urimo kandi yamaze kubikubwira ntago byaba ari byo ntago byaba ari byo ariko atabikubwiye ntacyo bitwaye ntacyo bitwaye kuko ntabyo wabuze niko mbyumva none ko nabonye naribu muri iyi minsi sigaye yarahagurukiye abantu basangira n'abandi bijurano nyine se wabimenye utabimenye dore ejo bundi hari abasore b'abahanzi sinzi niba ujya unabimenya hari umuhanzi witwa ngo Ish Kevin bari barimo bavuga ngo hari abantu ngo bahajyaga ngo kuzana inzoga ngo bagasangira usibye ko yabihakanaga ubwo ngubwo baribi kavuga ati abantu bagomba guhaguruka bakamenya ibyo bari kurya cyangwa ibyo basangira n'abandi aho byavuye ibyo bintu ubyumva gute ibyo wenda abo bantu ngewe ntabyo nzi n'ibyo n'uwo oya muri rusange kumva ngo mbere y'uko umuntu akugurira cyangwa aguha ikintu umenya aho yagikuye ese ubwo se urumva byo wabivamo ntabwo ibyo kanze nkubwire hari ijambo nasomye rivuga ngo amakuba n'ibyago by'umukiranutsi n'ibyije ariko Uwiteka mukiza muri byose mu byago rero ushobora kugira n'ibyo uko umuntu ashobora kuguha amafaranga yakuye ahantu habi ariko kuko mutigeze mufatanya utarunabizi Imana ikagukiza muri byose iwandi cyo kuvuga ngo kureba ibyo usangira n'umuntu aho byavuye ubundi se umuntu mwabishuti mukageza mu rwego rwo kujya musangira mutemberana utaramumenya ahubwo ni namakosa kujya wirirwa gusangira n'abantu wirirwa ugendana n'abantu utanazi ubwo se ngewe reka nkubwire no mu bintu mbere yuko ujya gukundana n'umuntu mushumikane yaje iwanyu wagiye iwabo mwagiye gusangira no kubusangira umuntu utazi ibyo akora cyangwa ukabishuti n'umuntu utazi buriya nabyo rero reka nkubwire nabyo ni ibindi ushobora kubishuti n'umujura polisi ikazabaterurana mwese uri kumva ushobora kuba inshuti n'umuntu uca amashu yego baza kumufata bakabasanga ni wa ngo batarabona
maze umuntu arakwihishaka kwihisha mpaka mugashakana. Reka nze nkubwire, wamara kurugeramo mukabyara wa mbere wa kabiri ukajya kuba wabona umuntu wa nyawe. Reka nze nkubwire, abantu barihisha niyo mpamva batagera ibwami, babeshywa byinshi. Siyo mpamva se abantu badasenga nyine bafite ibibazo bikomeye. Uziko ubana n'Imana, ukabana n'Imana ugasengana n'umuntu ashaka kukuroga mukabishuti. Nge hari umuntu bahaye amafaranga, bamuha amafaranga ngo ajya aneka iki ibintu byose nkora, kandi ahanura ari umunyamasengesho, kandi wamureba ukabona ntago wamumenya, sibyo? Ariko ku kwezi bari bafite amafaranga bamuha kugira ngo aneke, kuko banekaga bari bazi impamvu. Nibyo ntashatse gusobanurira hano. Nanjye rero naba nguze nk'ikibanza runa ngwino tuyihe icyubahiro. Wagura ikindi? Naguze ikibanza sha, nakiguzayo. Nawe uti kubwira inshuti iryo kuru akabarigeza ate ararijyanye. Naguze imodoka kwa ari imodoka nigeze ntunga akabarijyanye. Ubu uyu mwaka tugiye gutangira ndashaka kuvugurura filime zanjye nkazishyiramo abakinnyi bose. Mbese ibyo ndi gupanga byose umunambwe ati utwegeranya. Noneho igihe abana banjye barwaraga barabaroze barasaze urumva yazaga akareba nkamuhamagara sha noneho byagenze gutya kumbi ari no gutanga amakuru kandi abayaha nabo bari kundogera abana. Hanyuma ibyo ndi kukubwira ntashobora kukwihisha ariko ntiyihisha iyo usenga. Rimwe nagiye gusenga, aho ngiye gusengera nkajya numva ngo inshuti yawe ya bugufi kandi mu bantu batagira inshuti nyinshi mbamo, inshuti ya bugufi ngasanga numwe, inshuti ya bugufi umwe, none nkavuga inshuti yabo aba bantu nabo bateranya abandi. Inshuti yanjye imemukira ninde ko runaka kandi nayo ari umuvugabutumwa. Iyo numvaga nyine ibyo bitarimo, hanyuma hari ukuntu nyine wiyakira ati ndashaka kumenya ibi bintu, nimba uyu muntu koko ari we ubigenza gutya bigende gutya, nimba uyu muntu koko anyihishemo, kuko hari n'abantu bashaka kuguteranya n'abantu bakoresheje izo mvugo. Naje kumumenya ndamuvumbura, hanyuma muvumbura bamaze kumuha avance ku mafaranga bari baramwemereye ku kwezi. Ndamumenya, ntago namumenye kuko nzi kugenzura. Ibyo narebeshaga umubiri nabonaga ari umuntu muzima, ariko ya mana usenga mu gitondo utundinda ibyago n'amakuba, ubuzima bwanjye ndabushinganishije ukayihamagara ikakwereka izo ncakura n'izo ncabiranya. Rero iyo udasenga ngwiki uzagenda bagukatire, bavuga ati iki ni igisambo bacana amashu, iki ni igisambo bafatanya kwiba, kuko abantu tubana nabo bateye ubwoba. Yakose mama sharire kuryo wavuga yuko abantu bose bahindukwa n'abantu, cyane cyane nge nigire kubashakanye kuko nibyo tubona kenshi, kuko baba badasenga. Reka nze nkubwire, gusenga Imana ikora ibyo ishaka, sibyo? Imana ishobora kugira uko ingenza bitewe n'uko ariko yabipanze. Imana ishobora no kugira umuntu wundi uko igenza bitewe n'uko ibitekereza. Ntabwo abantu bose bahinduka ari abadasenga, ahubwo wakibaza ngo Imana iba yabitekereje gute? Iba yabitekereje nk'Imana. Haraguhinduka nyine, none se ko nta muntu ujye yibaza ngo urakora iki? Ikora ibyo ishaka kandi ikabikora kubera impamvu. Kandi n'igihe kubana nawe ari inyungu, no gutandukana nawe bikaba inyungu, no kuzongera gusubirana bikaba inyungu kuri yo, no gutandukana burundu ahana Imana kuri inyungu n'ahana ishaka. Icyo nzi nuko ibyiza n'ibibi byose bibonamo inyungu. Ariko hari abatasubirana, harimo abatasubirana. Abantu bashobora kudasubirana ku bwabo n'imitekerereze yabo n'amarangamutima yabo, ariko bibaye ngombwa ko hamanuka ubundi bushobozi bw'Imana ibifitemo inyungu. Nta muntu n'umwe unanira Imana, yaba umugore cyangwa umugabo, ku buryo b'Imana yakubwira iti mama Sharire subirana na papa Sharire, ukabyemera Imana yabikora. None se cyane ibintu yagukora, ngiye kukubwira Imana ko yasubiranyije umuhutu n'umututsi. Hago babana muri batayi ya polisi? Urumva abo ngabo? No, aburetse.
Imana itandukanye nawe kandi Imana itandukanye nanjye. Nta mutima mfite ukomeye wananira Imana. Nta n'umutima nawe afite ukomeye wananira Imana. Nimba Imana yarafashe umuhutu n'umututsi ikabahuriza muri office, ikabahuriza mu gipolisi, ikabahuriza mu gisirikare, ikabahuriza mu mirimo itandukanye, ubu urareba ugasanga ikintu kimvaho cyangwa kiri ku mugabo wanjye cyatuma tutasubirana n'iki? Rega bariya ni inyigisho mbitwari twarahawe, ubundi twese turi Abanyarwanda. Oya none yaraha mwarayihawe ariko babishyira mu bikorwa hazamo icyuho gikomeye. Imana rero yahuje bariya abantu, ifite ubushobozi bwo guhuza n'abandi. Twebwe nta n'ibintu hari ibirenze se ubundi? Ibintu simwe mwitandukanyije. Abantu babatandukanyije. Iki? Mwebwe simwe mwitandukanyije. Hari ubwo abantu babatandukanye. None se nyine kurimo kuvuga ngo ntabwo byakunda ngo ko duhura, byashoboka Imana yabipanze. Sawuri se ko ku Imana yamuhinduye. Umuntu mutavugana umwakonyera mugasubirana. Kubera iki se mutasubirana? Ubuse yabicishaye. Naguhaye yakwandikira kuri WhatsApp. Naguhaye urugero. Yaguhamagara. Naguhaye urugero. Ibyo ni amarangamutima y'umutima wawe. Ni kutekereza n'ubwenge bwawe bugarukiraho bugarukiye. Yego. Witinya ko ntabwo ari buke. Ntabwo ari buke ya kuko ubwo ufite buragutunze. Nanjye nta kibazo. Ubwo ufite buragutunze hari naho bukuvana bukazakujyana ahandi. Nubwo nyine ku kibazo cyanjye naho bugarukira. Ariko kuri njyewe ntabwo ari aho bugarukira bitewe n'uko mbizi. Umva njye nk'impamvu mbambaza manyaho n'abantu badukurikiye bigiremo hari igihe nshobora kubibaza bitanahuye n'imyumvire yanjye ariko bigahindura umuntu dukurikiye uvuga uti hoya hari bidashoboka hari bitagera ku buryo hari n'umuntu dukurikiye wagiranye ibibazo bikomeye n'umugabo wo kuruta n'ibyo wagiranye n'uwawe wakwiye kumva ko basubirana kubera Imana ariko yego kubera Imana. Imana rero yitwa Imana ishobora byose. Ikorera mu buhanga bw'abahanga, igakorera mu bunyabwenge, igakura mu bwenge bw'abanyabwenge. Nta kintu kijya kiyinanira, nta muntu ujya uyinanira, naho naba mubi ufite umutima uriho ibinure bingana iki, nawe naho yaba afite umutima umeze gute, ni Imana ifite kuguhindura bitewe n'inyungu zayo kandi bigakunda. Ariko se byibura muracyavugana? Cyangwa kugera ahantu hadakwiriye twavugana turamutse tuvugana nta nyungu abanyarwanda babikuramo. Banza uceceke. Turamutse tuvugana nta nyungu abanyarwanda babikuramo kuko no kuba tutavugana nta gihombo twaba turi guhombya abanyarwanda. Yego. Erega turi ubuhamya bwigenje. Buri wese afite ubwe nyine nawe ufite ibyo nawe ufite ibintu byawe wicaranye. Buhari abantu benshi wahindurira imyumvire. None bakubwiye ko ndi ntabahindura se? Urugendo rurakomeje. Donc fite umugabo barahindutse n'ubu bwubu ntamufite. Umurimo ntago wigeze uhagarara. Nanye narinzi ko ndava hamwe. Noneho nitunasubirana. Nitunasubirana. Tunasubiranye. Umurimo wakomeza ugako. Tutanasubiranye kazarinda pfa ntasashatse. Nabyo bifite icyo bivuze. Nanye narinzi ko ndava hamindutse none numvishe nta mahirwe. Yo guhinduka? None se nudahinduka ugira ngo ni njye uzabuhimye? Udahinduwe na mama Charlene uzahindurwe n'abandi cyangwa uhindurwe n'ibindi kuko birahari byaguhindura Imana yakoze. Aya numva ngiye guhindura icyemezo nafashe cyo kudakora ubukwe none nawe wavuze ko nta mugabo. Reba hano. Wambabaje koko buriye. Ngo navuze ku iki? Ngo wavuze ngo nta mugabo ushakara. Ahise mvuga nina. None se nyine wavuga ngo nta nubwo ari na ngombwa ngo ntibakeneye ngo icyambere ngo nuko tuzaryama mu gituza cya Aburahamu kugushaka se nibe mpita mvuga nti wahisemo neza Filipita. Oya ese nta nubwo urashaka? Byaraguca unge nawe tumeze reka nkubwire njye simeze nkawe uri kumva? Kubereke ufite abana batanu. Ubu ufite bangaho. Ubwo rurabo rwigeze kubona amazi n'urutayigeze ruyabona ariko zose zikaba zitayafite. Ubwo uricara wowe ukumva yuko ushaka kwigereranya nanjye nge simeze nawe. Oya si ukwigereranya wenda kereka ari ibintu byiza twigereranyamo. Oya. Ubwo se nupfa nka ugapfa bakaguhambisha ikara. Yewe gata we ikara. Iyo. None n'ese nudashaka uzabyara bukuye he? Ura aho z'abantu bose banywa amata baroroye. Sabanye uzanyishinge. Ese ubundi reka nkubaze. Ubundi wabujijwe n'iki gushaka? Shana bu narashatse. Ubu tuvugana narashatse ndabura kabisa. Naguze umugore.
uzibere umugore rero wibere n'umugabo ari bose wowe ntubyikora ni wipapuka ni mama ikibazo ufite bimpaye iki numva kuri kugaruka andi hanje ibi bibazo by'uburofa rwose nge ntago ubu narinzi kugiye kunsenyera nanye nkahindura icyemezo ngushake nkabona umufasha ubu nabura kugusengera ngo ukizwe hanyuma nkajya kugusengera urakeje emerita si ukwakira Yesu umwami n'umukiza ukanabe ntago ukijijwe kuko ubu dupfuye cyaka oya ntago ukijijwe ukuri ku Imana ubu njyaho ngo mana ngo ubuse naba ngusabira umugore ufite abakobwa mukundana buzuye muri telefone sibyo ngo koko umva ubu najya kugwa ko mana ngo mubabarira abone umugore ubu umuntu nasengera ngo abone umugore ni umuntu utabona inkwano ngo abone naho amushyira wowe nta bushobozi ufite bwo gukwa byaranze inkwano nta bushobozi ufite bwaho wabika umugore byaranze eh sawa ayuko rero yashyira ahubwo mama ubafite ariko ikintu kitwa inyatsi ntago kize kire kunsengye basi nkakizwa niyo nyatsi inyatsi kamba n'ajya kugusengya ngo bone umugore nuko ubwo ufite abakuraza iyo za kuba wiraza ntago kandi bavuze ko witeka ibyo bintu byo kwiraza bikize gareka nge winyipimaho nge winyipima wese wakura he imbaraga twese turi ubwoko bw'Imana ese amasengesho muvuga ugira ngo twe ntatugirira akamaro uyanga bafasha mwe nyine oya nago nge ntago ibyo nabigusengera ni ibintu ubishatse nejo mu gitondo wa mushaka kuko inzitizi zo gushaka ntazo ufite ntazo ufite ubushobozi bwo gutunga umugore mu buryo bwose nyamara mama sharire mutubona tugenda wenda kwa ngaciyemo ese ubwo ubundi wa mugana ari umugore n'agakiza icyo umuntu yagashyize imbere ni iki umugore n'agakiza sadepa n'iki Imana yabona gikihuta kurusha ibindi kuko n'igihe umuntu Imana imuha agakiza agahita apfa ntabona umugore hari n'igihe Imana rero ibona ko kugira ngo ukizwe yaguha umugore ikabanza umugore ibyo ngibyo ni ibintu Imana yihitiramo ibonye yuko kugira ngo ukizwe ari umugore yabanze kamo guhanyumika kubaza agakiza ariko ibona yuko ugiye gupfa iminsi yakubariye irangiye yaguha agakiza ubundi ugapfuka ajya mu ijuru kandi wabivuze ko gutowa mugari tuzaduha abantu baduhindura koko badukubitiye bakadukira ku murongo ahubwo ngubu uri kubwira abakobwa b'abakristu b'inshuti zanjye tukayatuma b'abakristu b'inshuti zanjye tukajya tujya ahantu hari abantu badakijijwe duhure nyine nabo Imana izadufasha abo duhuje umurimo wenda ntidusengana ariko duhuje umurimo Yesu ni umwami ni umukiza nacyo ubwo ko tuganira uraza gukomeza kugenda undeba urebe icyo nkeneye kuruta ikindi njye ntabwo nabimenye ikintu ukeneye nibwo bwa mbere nkubonye nta nubwo nkuzi ubu ntiwamenye icyo Imana inyifuzaho ya mu biganiro ntitwaganira ntabwo njye gusa icyo njyewe nakeka nuko Imana yaguha agakiza mbere yo kuguha umugore ko yibeshye ikaguha umugore itaraguha agakiza nimba waransetse ngo ndibana nawe ntabwo mwamarana kabiri wahita ujya mu mubare wanjye urugo rwanyura rusenye rutarana nibyo urukoze oya niguha agakiza uzabasha kwihangana tubwire rata ituro bibiliya igira ivuga hirya ntabwo mbese muzabibaze ba bantu bajya baza kwigisha amaturo hariya ituro ryo ni ukujya tujya no kurivuga tukitonda ako nta muntu wabahujeje kurivuga ituro buriya ko ribu yabihagurukera nuko mamushaka gukamiza mutaragiye ariko buriya mwaziragiye mu kazi kamaribu nta kibazo yagira none se iyi nka wayiragiye neza kugira ngo izana amata utiriwe igira amata utiriwe dusome kutuza ako kantu tukavuge neza kantu tukavuge neza tunagenda tunagana no kumusozo uti barimo barakamizo bataragiye impamvu ribo ibi byitegereza cyane nuko bakamizo bataragiye ariko iyo umuntu akama izo yaragiye se riba ari ikibazo yagira yego ese nta bantu benshi bahabwa amaturo hari ubwo se mubimenya ko bayahawe oya nta nubwo mwabimenya
bari abyicwa niki barayaka batarishumbye wa mugani bashaka gukama izo bataragiye none se ko ubona iki gihugu cyake imisoro umuntu udakora harubwo bamusoresha ntago bamusoresha yego ariko abakora ugomba gusora utanasora bakagufunga bakanagufungira ugatanga namande yego ngo hari n'igihengo ituro ngo ritanga wenda ushaka ko bagusengera ikintu nk'iki kikaba ngo rikaba rike ngo rikaba rikeya cyabyo bintu by'amaturo ngewe urabi nta muntu ari ibintu byawe ntago ngewe nta muntu njya nakamaturo nta nubwo njya nigisha ku maturo iyo nashatse kuyigishaho nayigisha mu buryo bw'uko abakristo bakwiye gutura kuko buriya n'abaturage batanga imisoro n'abakristo gutanga amaturo ntacyo kuko amaturo yubaka itorero hanyuma nk'uko imisoro yubaka igihugu ariko ibintu by'amaturo simbisobanukiwe cyane oya uzako kantu nako uzakongeremo kuko nahoze n'umuvugo tate ngiye Imana inyihereye umufungo n'ubu ndawufite kuko ayo fite arampagije mu rwego ndimo izajya ingenda inyongera yandi ariko ntago mfite amafaranga nakuye mu maturo ye nkoresha imbaraga zanjye hanyuma na yamana asenga ikampa umugisha umufungo wubahwe pe oya wubahwe ariko umufungo wavunikiye byo kwicara ukagereka akaguruka ku kandi ngo uzarya amafaranga y'abantu byo abo bantu rwose bariho by'agateganyo kose umufungo kuwushyize imbere kandi ari iby'isi mamashaje umufungo none si iby'ijuru uko nabibonye uzi ijambo uko rivuga mushaka ubwami bw'imana ibindi niki ubu ngende kurya inyongezo kuko ubwami bwo bundimo pe kandi ntago buteze kwimuka yego ubu rero rwose mu bantu bagomba kurya umufungo sava kibi nuko yava ahantu hatera akora nawe ubonye ninjiye muri iki kizu nkajya ndeba hejuru nkareba ku ruhande amashari rero ni ugushima byo noneho ureba ukuntu uba witegeye hakurya imisozi akayaga gahuha amahumbezi imana igira neza pe iyo umuntu afite imana aba afite byose yego iyo ufite imana ufite ubugingo ufite umwuka wera ufite ijambo ry'imana ibi ngibi biroroshye kuko n'abatayubaha barabitunze ahangaha ni hamwe muri bya bibanza wavugaga wa muntu yajyaga ajya gutangira amakuru oya ntabwo ariho n'ahandi iyi nzu byagutwaye nk'igihe kingana iki kuyubaka ariko ni nziza mbere kuba wararamo hano ahantu ukagira ibibazo koko ariko utubazo twawe ndumva atari sawa kabisa ubusa aho urara uhafite ibibazo bingana iki ndavirwa koko abifuza kuharara bahagera nubwo ntahazi aho urara buriya hari abahagera bakarabya indimi waba uri muri kadasitere waba uri muri geto ntago mpazi ariko se ubu nta bibazo uhafitiye ahubwo bivuga agahinda katanyica yewe urarurira bugake ntabwo twebwe ibintu bidutera gusinzira ari aho turara dusinzira kubera amahoro twahaye wowe na kristo kuko no mu ihene zo kwa petero twararyamaga uwo singe petero ntabwo ari wowe reka tugere ku musozo mama Charire gusa rwose abantu bajya babona ko nta kimana idakora ibintu bimeze neza cyane turimo tugenda tugana rero ku musozo ni iki wabwira abantu bumva baremerewe muri aka kanya bumva bihebye bumva byanze babuze aho berekera icyo nababwira ni uko bakirinda gutaka kuko nabo dutakira nabo barataka umuntu ashobora kuba atari gutakishwa nuko atabuze ibiryo ariko agatakishwa nuko yabuze inda yo kubirya umuntu ashobora kudatakishwa nuko nta rugo afite ariko agatakishwa nuko yabyaye bose bakamupfira ubusa abantu nibareke gutaka no gutakira abantu ahubwo bahanga amaso Imana muri make abantu bige kubana n'Imana bige kubana n'Imana batajijisha bige kubana n'Imana batabivanga kandi bafate Imana bayikure hejuru aho bayimanitse bayikure mu mpapuro muri Bibiliya bayikure mu bitabo bivuga Imana bayikure mu magambo no mu gisirimba
Imana bayizane mu buzima bwabo babane nayo mu buzima bwa buri kanya. Imana uyifashe nk'inyembaraga iza ku buzima bwawe ifite imbaraga, iyo uyifashe nk'inyantege nkeya iza nk'idafite intege, iyo uyifashe nk'ibyibushye iza nk'ibyibushye, wayifata nk'inanutse kazinanutse kubera yuko ibintu byo muri iyi si byose bifite ikibazo. Umuntu arazamuka akazamukana n'ibibazo, yamanuka akamanukana nabyo. Pozisiyo zose naho wabyara wari umaze imyaka 30 utabyara ukabyara uwo mwana avukana ikibazo. Niyo uzanye amafaranga azana n'ikibazo, niyo uzamuwe mu ntera bizanana n'ibibazo. Ariko Imana yonyine niyo idafite ikibazo. Ubwo rero numva nakundisha abantu bose kwikundanira n'Imana, kuko niyo ifite urukundo rwuzuye kandi niyo izaduherekeza kugeza tuvuye no muri ubu buzima itadusize. Yego. Hari abantu bakunda rero ubutumwa utanga, ibyigisho byawe muri rusange ari benshi. Wakongera ukatubwira aho twajya tububona, ukabibutsa na cano yawe cyangwa n'ubundi buryo hari nk'abakeneye kubasengera cyangwa bagira inama bakugeraho? Nabaha nimero zanjye, ubundi iyo banditsemo Mama Charlie ni official, n'ubundi bahita babona cano yanjye. Nimero zanjye ni 07 8 3 5 4 6 8. Wakongera ukazidusubiriramo rimwe? 07 8 3 5 4 6 8. Yego. Ntacyo bigutwaye se ko wadusengera natwe tugatahana umugisha turimo dusoza? Kuko umugisha w'Imana umuntu wese arawuhabwa. Mwami wacu Yesu, turagushimye, tugushimiye kugira neza kwawe, kandi tugushimiye ukuntu uzi gutegura, tugushimiye ko uri umwami wabanye natwe. Uyu mwanya ndasenze kugira ngo ugabire buri wese ibimukwiriye, utange umugisha wawe. Kandi mwami ndakwinginze kugira ngo iyi message natanze yo gukomera kwawe abantu bose bakugirira icyizere. Uri Imana ivangura ibintu bivanze, uri Imana igabira abantu bitewe n'ibyo bakeneye. Buri wese umuhe icyo ashaka mu badukurikiranye, kandi n'aba bene data ubagirire neza, ukomeze kugira ibyo ukora kuri bo, haba mu bugingo no mu mubiri, kugira ngo nabo bazamamaze ishimwe ryawe. Urakoze, ndagushimye, icyubahiro n'ikibi cyawe mu izina rya Yesu. Amen. Mwakoze rero kudukurikira. Ubwo mukomeze mubane na The Choice Live. Ibiganiro byacu mushobora no kubikurikira kuri Isibo TV no ku mbuga nkoranyambaga zacu The Choice Live, na hano kuri YouTube. Mukomeze mukande subscribe, kandi ntimwibagirwe no gukurikirana inyigisho nziza za Mama Charlene kuri YouTube channel ye yitwa Mama Charlene Official. Njyewe ndabasezeye, twabanye, nitwa Phil Peter, naho ubutaha. The Choice Live.